iyo barimo baganira ku bijyanye n'abagabo. Umukobwa wa mbere, umugabo wakwemera nimeze ute? Umukobwa wa kabiri, atagomba kuba ari miliyaridiyeri. Umukobwa wa mbere, utamubonye se? Umukobwa wa kabiri, wenda akaba multimiliyoneri. Umukobwa wa mbere, ubwo se nawe atabonetse? Umukobwa wa kabiri, wenda akaba afite na miliyoni imwe kuri konti. Umukobwa wa mbere, ubwo se wenda afite nka 500. Umukobwa wa kabiri, oke, nawe napfa kumwemera. Umujama warimo asinzira inyuma y'abakobwa, hari undi mutipe bari kumwe ati, ewani, nibagera ku gihugu ubwe nanjye mpaguruke.